bona n'ubundi kuri social media udukuru agafoto kawe bagashyira agafoto ngo kundi muntu mana nyeretse umudamu n'injye uzamuhoza amarira azaramukacitsa izapanya akabyanga azamera nkuko pastor Mutesi byagenze kuri Rusagara umuntu witwa Noheri uramuzi simbizi kwako narabitekereza sinzi igisubizo nakwiha mbitekereje ibindi biri imbere buri imana niyo bibizi ubwo nibiramuka bigiye kuba imana ifite ukuntu izabyigenzereza kuko ifite ibintu by'ukuntu ibintu ikora ibintu byayo yego imana ifite uko ibibona nuko ibitekereza genda samuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire reka mbasuhuze abadukurikiye bari mu bice bitandukanye imana ikomeze kubaho umugisha cyane abakunzi bacu bari mu rwanda no hanze y'u rwanda nitwa Sam Gakire nkomeje urugendo rwanjye ngira ngo hari hashize igihe ndahura na mama pasteur yesu ashimwe yesu ahimbazwe umeze neza nukuri meze neza ndashima imana ndi kubona iturinze yego hashize igihe tudahura cyane cyane kuri mikoro njye nawe ubwo ko mana igihe ni kirekire usibye no kuri kamera na nubwo twe duherukanye no guhira mu nzira Noheri yiriye wenyine ubonana urabutapfunyira burangije mbega wowe duherukana mu biganiro turi kugaburira abana Nyabugogo hanjye buriya hari 2020 ya 2020 yego cyaje n'icyo duherukana ariko Imana ishimwe ko twongeye guhura amina twese duhumuye ku mwuka bazima reka tubanze dusenge yego Imana nziza turagushimiye turaguhimbaje tugushimiye kubwo kurinda kwawe kwiza uri Imana iba yuguriye amarembo tukabyuka turi bazima tukabyuka bikemera tukareba bigakunda tukavuga tukabona bigenze neza tugatera intambwe bikemera ntabwo ari intambara n'ibigeragezo bigiye bitandukanye reka ineza y'Imana igende ibasakareho babone kuri Imana igitabara kubera ko uko wari uri kera na n'uyu munsi nuko ikiri amaboko yawe ni maremare ngo ugirira neza buri umwe wese uri gukurikira kino kiganiro ineza y'Imana umugisha w'Imana ugende umusesekareho turi mu kwezi kwa mbere reka buri muntu wese muri uku kweze kumubere imfura mu mezi yose agenda abona neza n'ubuntu bwawe butangaje kandi bakomeza kukwisonga bakomeza kukuba hafi nawe urushaho kubahereza agakiza urakoze urakarama mu izina rya Yesu Kristo amen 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 naje hano gusura kugira ngo ariko natunguwe watunguwe ni iki ikintu cya mbere cyantunguye ni abantu baba hano yego none se ubwo ko abo wabonye iguha umugisha yego yego cyane abo wabonye ni bakeya kubera ko abenshi bari ku ishuri hari bari kwiga interne nyine boarding abandi externe umunsi umwe uzaze muri vacasure ugira ngo turi itorero kuri njyewe ninjira muri salon na ninjiye hano nsanga umukobwa umwe ari gukora isuku mbona ndanyuze yari yanicaye muri salon yego buri kanya nkajya mbona umukobwa utandukanye n'uwo nabonye ndavuga aba bana bose n'ababibajije bakwiye twicaranye namubwira bose baba hano ngo baba hano ni ukuri ngusaba uyu mugisha uva mu ijuru kubera ko uyu ni umutima udasanzwe cyane ngira ngo ariko ni n'ikintu ni impano Pawulo nawe yabivuze neza ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga ubwo rero nanjye ni Kristo muri njyewe hari umuntu wabonaga bino bintu bikorwa na nyakwigendera akavuga ati ibyo ari bibi byose ni impano ye ushaka gusanga hari umugabo bafite impano yo gufasha ariko umugore ugasanga byagenze kugira ngo muze kubihurizamo ndetse na nyuma yuko yitahiye usigarane ya buriya buri kintu cyose kiba mu buzima buri muntu wese ajya acunga neza iyo ukitegereje usanga hari isura yindi iri imbere ushobora kuzahura nayo
nshatse kuvuga ngo ubuzima ni ishuri. Ubuzima ni ishuri nibuhuye n'ibintu byigiremo nibuhuye n'ubuzima bwigiremo akeshi biba biri kugenda bitegura imbere hazaza. Yego. Nibuhuye n'umuntu mukomeze kuko ntabwo biba ari imanuka umuntu aza ari kukwigisha mbese ibyo uhuye nabyo mu buzima byige neza harahano biba biri kukwinjiza biri kugenda bigutegurira bigucira inzira muri makeya nanjye buriya wenda nko mu bukumi bwanjye nari umwana wahuye n'imibabaro myinshi cyane banamo ahanini bananduta ubwo rero iyo sosiyete nayibayemo yo mu rugo ubwo urumva ntekereza ko yari kuntegurira muri kino gihe magazemo iki ngiki nyine ndemo nari nyihagazemo kandi ikindi cya kabiri ndumukristo nubwo ndumukristo ariko ngira urukundo rwo gukunda abantu nabayeho mu buzima bubabaye bukakaye ubwo rero nanjye iyo mbonye umuntu ufite ubuzima utari kugenda neza mba numva mfite impuhwe rero nagize amahirwe mpura n'umutware wanjye nsanga imico yiwe n'imico yanjye birahuye rero n'Imana yari yaduhuje ndi hafi gukora mariage nari narabwiye Imana nyine nyiri inkumi ngira Imana Imana uzame umutware cyangwa se umutware tuzagerana mu bwami bwo mu ijoro nzamutsindagize mugezeyo nanjye nsindagize angezeyo none we yarangije urugendo mbere yanjye ariko ndahamya neza nashidikanye naramutsindagije kandi yagezeyo yego rero Imana ijya yumva yego Imana ijya yumva mu buzima mwabanyemo niki kintu gikomeye wamwigiyeho mu byo yakoraga cyane cyane ibyo twabonaga cyangwa se nibyo tutabonaga yego yari umuntu wakundaga umurimo w'Imana akita kubababaye yego nanjye numvaga ari domaine yanjye ariko kuba twarahuye nawe ari domaine byarushijeho gutuma ngenda mbyiyumvamo ikindi cya kabiri kugirana ibintu byose ibakwe buriya yari umukurajere mu bintu byose yego iryo bakwe rero nari mwisi kuvuga ko ntari ndifite ariko noneho ryarakubi byarihuse hano hari abantu b'ingeri zitandukanye hari abasore nk'uko yari asanzwe n'ubundi afite abahungu be rimwe na rimwe hari na babandi banyabugogo twaya tujya gusura bo bajya banyaruka bakaza n'ubundi tuga bajya baza bakanganiriza bakambwira ko bana basura hano ya bakunda kunsura nko mu kwezi bansura mu kabiri bakaza tukirwa dusukuma story tukaganira nk'abasengera nuko nyine bagatega bagasubira ndarumva bahamagaye nkumva telefone ngo niba jama ngo ba pasteri bahandi ngo kuri stasiyo barya mwakoreshaga ibiganiro ngahita bibuka yego nuko ariko noneho umuntu akibaza ngo abantu kenshi bakunda kuvuga ngo igitsina gore cyane cyane kubana mu nzu ngo hari ukuntu bijya bigorana mu kumvikana ngo buriya abagore ngo babaye umwe cyangwa abakobwa bangahe mu nzu hano hono nabonye noneho ni benshi umugisha nagize sinzi ukuntu wenda nawe gusobanurira ariko nuko banyubaha kandi bakanyumvira rero n'uwo mugisha nagize nk'ubu kwa kabiri hano tugera amasengesho n'injoro bose barabizi ko saa mbiri iteraniro ryacu riba ritangiye ikindi cya kabiri nubwo ari abana benshi nyine batandukanye harimo abo tumaranye imyaka itanu imyaka umunani imyaka irindwi buri muntu wese nzi imico yiwe mfite ukuntu mutwazamo kandi ku murongo ibintu bikagenda neza ntihagire umuntu utana niyo atanyeho gatoya kubera ko njyewe mbazi bafite uburyo cy'imita mbagarurira hafi
kandi ibintu byose bikagenda neza. Ubu ntubakanira? Yego ko mana ntabakanira. Barabizi isa yo gutahiraho barayizi kireka wenda ku muntu ufite akazi kandi nabwo akambwira ati meri ndaza gutinda ariko gahunda bagenderaho nabahaye barayubahiriza. Naryo ngo babaye ari mu rukundo nti byatuma abihisha. Abafite abasheri barabimbwira. Arabikubwira. Barabimbwira kubera ko banyisangamo turisanzurana. Njyangira igihe cy'inama buri muntu wese akambwira kari ku mutima wiwe. Ngo rero winjiye mu nama yacu wase ku gatembagara wagenda bavuzire kukurya. Oya nuko cyinjira hano hita bibona ngere byose buryo mubanye mubona bakwisanzura umugani uko bivuze kandi ni ibintu byiza bituma ni namwe bagira bazajya bazikurikiza cyane. Barazikurikiza ndabashimira kubera uko dusenyera umugozi umwe. Yego. Ubu ibyo ari byose umuntu akubonye kuri kamera. Abona n'ubundi ukiri wasiya w'ibitwenge wasekaga. Hari ibihe wigeze ugira bigukomereye mu mutima wawe muri iki gihe cyo kubura umutware wawe ariko wenda abantu ntibabimenya kuko abantu benshi tureba kuri kamera twabona wakoze ikiganiro arishimye DC ameze neza yongeye gusubira mu bikorwa by'urukundo byo gufasha umutware we yakoraga ariko ntitumenye bya bihe bikomeye umuntu abarwana n'umutima mbona wenda naguha ubuhamyaho gatoya cyane. Yego. Biriya byago bikimara kumbaho muri njyewe harwaniyemo amajwi menshi menshi cyane. Mbese urumva iyo umuntu akimara kugira ubyago abuze uwo akunda ni ibintu biba bitoroshye. Noneho ku rukundo rwanjye n'umutware byari umwihariko. Mbese igihe cyose yahoraga mbera mushya nanjye nkahuhura mubera mushya. Mbese bikamera nk'aho ari bwo bwa mbere tugihuza amaso ku yandi. Ubwo rero bimbayeho numvishe ari ibintu nyine bidashoboka ariko muri njyewe numva ko ngomba kwiyakira ibyabaye byabaye. Tumukura nyine hariya accident yari yabereye tugiye morgue. Natangiye kumva ashaka gusenga Imana mu mutima. Tuva Kacyiru turinda tugera hano mu rugo ndi gusenga Imana. Mbese nyibaza utubazo twinshi nawe urabyumva ariko ijwi rikandwaniramo rimbwira ko ntagomba kuzongera kwimeza neza kumeza neza nshatse kukubwira kubijyanye no kwitaho umva ibiryo ntabwo mbishaka. Kwambara neza simbishaka. Nkumva gusokoza simbishaka. Mbese umutima uri kumbwira ko ibyo ntuzabyongere kuko nanjye nkumva ntabwo nzabyongere. Ariko bantu bamunkurikiye ndabashishikariza gusenga. Gusenga ni byiza, ni byiza cyane. Ariko nkabwira Imana mu mutima, Mana nyegera, Mana mba hafi ndikumva. Muri njyewe ntazi ukuntu ibintu biri kugenda bimera. Twageze hano tuza abantu nsanze muri salo mpita ninjira mu cyumba muri ino nzu yacu harimo icyumba cy'amasengesho. Mbwira Imana ndumva nshaka kuvugana nawe. Ndasenga ndayibaza umutware wanjye bimeze gute. Imana imbwira ijambo ryiza cyane ko ubugingo ari kumwe nabwo. Mbese ko yabubonye icyo numva kirankomeje. Ndavuga ati mbese nanjye nimva muri ubu buzima nzongera mubone kuko njye mfite ibyiringiro ko nzabona ubugingo. Ndavuga ati kumbi nimva muri ubu buzima tuzahura. Numva umutima utangiye kugira gute gucya. Buriya hari imitwaro itatu ngiye nabonye umuntu agira. Hari umutwaro uba wumva ufite ku mutwe uremereye ukumva ukumva nk'ikintu kiremereye ufite ku mutwe. Umutwaro wa kabiri ni umutwaro uba wumva ku rutugu ukumva ibintu bigutsikameye. Umutwaro wa gatatu ni wa wundi wa hano ku mutima wumva ibintu bikubangamiye ibintu bikomeye. Iyo ni imitwaro itatu. Nahise numva umutima wa utangiye kururukaho bukeye. Imana imbwira irindi jambo irambwira ati kandi mwana wanjye
ndagukomeje sinubaga yuko ibyo bintu bya kunda ariko nshimiye Imana kamasengesho dusenga yo azamuka gutya ari amagambo ariko yajya kugaruka akatugarukira ari ibikorwa icyo gikorwa nabonye kingirirwaho kuko Imana yavuze ni Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera muri njye yakoresheje itegeko n'ukuri namaje gusenga numva muri njye hari ibintu byaremise numva ndakomeye numva ndashikamye numva ndashikamye mu masengesho tuhakuriramo imbaraga numva mbese nyine ndakomeye muri makeya icyo nshatse kuvuga usenga ni intwari ikomeye yego nimwe mu bintu byagufashije yego gukomera bimfasha gukomera yamajwe ako kanya hita tuza numva nangiye kwiyumva neza kandi nanone Imana yanjye nakurikiye nizeye ndayizi neza cyane hari ibikomeye nagiye mpura nabyo yego bikomeye bikakaye ariko kuko Imana yavuze ngo ndagukomeje kuko numva ndakomeye ariko ngo buri ya rukuntu abasenga inshuro nyinshi hari ibintu bijya kutubaho dufite amakuru ya ntabwo amakuru yo yabura ntabwo yabura noneho rero nyuma yuko ibintu bibaye ibyo ngibyo ikibazo gikomeye najye mbirebera kuri social media cyane hajeho ibintu navuga ko bimwe na bimwe bishinyagura ibiganiro abiyise abahanuzi hakanaza gukora bimwe mu bikorwa wakoraga abantu babyitaga andi mazina ngira ngo warabibonaga biriya bintu byo ntago byigeze bi ya ntago byigeze bintusha ntago byigeze binshengura ikimenyimenye nuko nabona bababariye bataranasaba n'imbabazi kuko icyo bakoraga ntago bari bakeze Imana iguhe umugisha cyane utanga imbabazi n'ukuri ni byiza cyane nyuma y'ibyo rero mu minsi yashize tubona n'ubundi kuri social media dukuru agafoto kawe bagashyira agafoto ngo kundi mugabo nabonaga ari umuzungu bari basizeho yego ibyo bintu byo ibyo nta kintu nabivugaho bayi bari gutwika nyine kugira ngo babone ama views abari gutwika cyane Imana ikomeza ariko nanone Imana ibitegetse byabivi bibaye ari mu bushake bw'Imana simbizi kwa ko narabitekereza sinzi igisubizo nakwiha mbitekereje ibindi biri imbere buri Imana niyo bibizi ubwo nibiramuka bigiye kuba Imana ifite ukuntu izabyigenzereza kuko ifite ibintu ikora ibintu byayo yego Imana ifite uko ibibona n'uko ibitekereza yego ngira ngo uwo naje hano kugusura ariko naje ndi n'intumwa yego hari umubyeyi nagiye kureba ubikabarondo Imana imuhe umugisha cyane ni umubyeyi ntago nisanzwe muzi arankurikira akurikira ibiganiro byanjye yarampamagaye arambwira ati ndashaka kugutuma kuri mama Asia madamu wa nyakwigendera arambwira ati bitewe n'uburyo nabonye ntabwo ikiganiro yambwiye yabonye njye nari nakibonye ngo yabonye uri kumwe n'aba mama yego babakenera bavuge gutyo yego yumva umutima umuhase kubyibuza yabonamo nk'abake yambika acuruza ibitenge yumva hizo uwo muhigo nagiye rero yampaye ubutumwa nakuzaniye ngo buhane ubutumwa nahise ntekereza nyine bagenzi banjye bagenzi banjye nshatse kuvuga nyine ntabwo yaba yabonye wenda amafaranga y'imvange cyangwa yo kujya kugura ubugari ngo narangiza abone nayo kujya kugura wenda igitenge muri no minsi imyenda irahenze abatekereza inzu gukodesha amashuri y'abana
ahanini ku bintu bijyanye no kwiyambika akasa nkaho abisize ku ruhande niko kwita ntekereza kuri bagenzi bange ndavuga ati abonzi bandi hafi nabahamagara byibuze nawe akazambara kano gatenge akumva ko Yesu agira neza umubyeyi mwiza Yesu akumpera umugisha mwinshi cyane asubiza ahantu kuye kandi agukubire agukubire azakumere n'ubugingo bw'iteka hari n'umuntu bishobora gukora ku mutima nawe akavuga ati ngewe ndarabadodeshereza umuntu wese ubitekereze gutyo nawe musabiye umugisha murakoze cyane yego yego ni byiza rimwe ngira ngo nimba bari hafi rero tura ubwo tugiye gukurikizaho kuba tugiye kubiba uyu mubyeyi nanjye ndamushimiye cyane ni umubyeyi ukunda gufasha abantu mu byukuri ni ibintu byiza cyane ajya atuma abantu nta nubwo bazi we yabonye umuntu araguhamagara umunyamakuru abwira ati uzandebe ruriya muntu yego bo bajya ambwira ati njya mbatuma sinzi nimba abona natuma bagerayo baratumeka kuko batatumitse yabimenye.